munsi mu buzima tugiye kuganira ku bijyanye n'ikibazo cyo mu mutwe. Twegereye impuguke Simon Kanyandekwi aratubwira byinshi bitandukanye ku bishobora gutera ibibazo byo mu mutwe ndetse n'ibimenyetso umuntu ufite ibibazo byo mu mutwe ashobora kugaragaza. Nk'ubisanzwe ni umwanya wahariwe ubuzima bwawe, nge ni Debbie Konsole Iradukunda. Ibibazo byo mu mutwe ntabwo navuga ko harimo ibintu wakwita ko ari ikintu kimwe kibitera. Kenshi usanga harimo ibintu nka bitatu bijyanye kugira ngo hashobore kuvuka indwara zo mu mutwe. Muri ibyo ngibyo nafata icya mbere ni kijyanye n'uko umuntu yaremwe, ndavuga mu mutwe, mu bwonko. Icya kabiri ni kijyanye n'uko umuntu yarezwe, ukuntu yabayeho, ibibazo ashobora kuba yarahuye nabyo kuva akiri muto, byaba mu buzima, mu rugo, mu ishuri, mu kazi cyangwa se mu ngo, ibyo nakwita mu ndimi z'amahanga za trauma yahuye nazo ntoya zigenda ziyongera. Icya gatatu twavuga ko hari n'ibibazo bidukikije. Muri ibyo bibazo bidukikije harimo ibiterwa n'akazi dukora, hari ibiterwa n'ubuzima tubayemo. Ibyo byose iyo bishyize hamwe kuko ari bitatu, nibyo bishobora gutera indwara zo mu mutwe. Ushobora gusanga umuntu atangiye kugira ikintu cyo kwiheba, atangiye kugira ibitekerezo y'uko ntacyo ashoboye, y'uko ntacyo amaze. Nibyo bya bindi iyo bikuze bishobora kuvamo ibitekerezo byo kwiyahura cyangwa se kwiyahura muri bamwe. Ibimenyetso ni byinshi, ariko mu ndwara zimwe na zimwe nanone zikomeye ushobora gusanga umuntu yagize imihindukire mu buryo bwo gutekereza, akaba yatekereza mu buryo budasanzwe, akaba yabona ko abantu bamwanga kandi atari byo, akaba yabona ko abantu bashaka kumugirira nabi kandi abana nawe cyangwa se abamukikije batabibona. Ibyo nabyo kenshi biba bimutera ubwoba ku buryo ashobora bishobora kumuviramo ikintu cyo gushaka wenda guhunga cyangwa se kurwana mu buryo budasobanutse, kuko buri wese aba amubona nk'umwanzi. Duhereye mu ngo zacu, abana mu gihe bakiri bato hari uburyo tugomba kubarera, hari uburyo tugomba kubaba hafi kugira ngo ibyo bahura nabyo buri munsi bashobore kuba babiganiraho n'ababyeyi. Niba ari ku ishuri bakagira uburyo babiganiraho n'abarimu, hatazamo ikintu cyo kwigunga kubera ibibazo uhura nabyo bitumvikana. Kuko utubazo duto duto hari aho tugera tukabyara ibibazo bikomeye. Ikindi uburyo bwo kwirinda izo ndwara ni uko twese baba abaturage basanzwe batigeze biga, baba babize, baminuje, abayobozi, ababyeyi, abavandimwe, twumva ko ibibazo byo mu mutwe ari ibibazo bibaho, kandi ko abarwayi bo mu mutwe ari abantu nkatwe twese, kuko natwe twarwara indwara zo mu mutwe, tukababa hafi, tukagerageza no kubafasha mu buryo bushoboka.
mwabyimviye rero ni nahangara dusoreje amakuru y'ubuzima twabateguriye kuri uyu munsi reka mbararikire gukomeza kunugirwa na gahunda za Royal TV bibutse ko mushobora gutanga inyunganizi cyangwa ibitekerezo ku biganiro by'ubuzima tuba twabahayi munyuze ku rubuga rwacu rwa Facebook ari rwo ubuzima bwawe maze mukatubwira icyo mubitekerezaho cyangwa icyo mwifuza ko twazabagezaho ubutaha nk'ibisanzwe ingenere debut console iradukunda mukomeze kugira ubuzima bwiza.